Kambasuze kandi mbaye ikaze nitwa Teofili ni Bendera TV. Uyu munsi none twavuga neza ko Zambia ifite umuyobozi wayo mushya witwa Kainde Kurema, ndetse kandi uyu akaba yaranabaye n'umuyobozi w'itoro ry'Abadivantisi umunsi wa karindwi muri Zambia. Si ibyo gusa kandi yashinjwe kandi no kuba yakora n'agatsiko k'ibanga k'abafimaso, ariko ibi ngibi abitera utwatsi. Nawe tugiye kugera ko muri kano kanya nuze gucikwa bana natwe muri kino kiganiro. Ibuka gukana kuri iryo jambo ry'umutuku munsi aho ngakwiye ngo tuzajye tubana uko ubukene uko bwije umunsi kundi mu biganiro bijye bitandukanye. Hakainde kandi Fikrema yavutse ku itariki ya kane ikamena mu mwaka wa 1932 n'umunyemari kandi wo muri Zambia, umunyepolitike, umukristo mu itorero ry'Abadivantisi umunsi wa karindwi. Ndetse si ibyo gusa ngo nubwo hari abamwise kuba ari umwe mu bakozi ba Satani, ndetse akaba kandi na perezida mushya waturi kuyobora Zambia. Nyuma kandi yo guhatanira uyu mwanya kuva mu mwaka 2016, 2018, 2011, 2015, 2016, ndetse akaba yatsinze amatora uyu munsi wa none. Ubuzima bwe bwite bwa baruwe bwa Ikrema nawe tugiye kugura ko muri kano kanya nuze gucikwa bana natwe tumugaruke yo tumuvugeho byinshi bigiye bitandukanye. Wahikaze nitwa Teofile ni Bendera TV. Uko nabikubwiye bana natwe ibuke gukana kuri iryo jambo ry'umutuku munsi aho ngaho ngo tuzajye tubana uko bukene uko bwije. Ikrema kandi yashakanye na madamu we witwa Mutinta, babyaranye kandi abana bagira kuri batatu. Ni umuyoboke w'itorero ry'Abadivantisti w'umunsi wa karindwi, ndetse akaba n'umwe mu batunze amamiliyoni menshi, ndetse n'igikingi cya kabiri muri Zambia. Benshi bavuga neza ko ari umuherwe ukomeye cyane, ari naho kandi bavuga neza ko yabakorana n'akagatsiko k'aba Freemason, aho bavuga ko abakunze gukorana nabo bose baba ari abatunzi bafite amafaranga. Benshi bati se yageze mu itorero, yageze mu itorero gute? Ibi nabyo nibyibajijwe benshi bati se arareka akayikazi, ese arareka kurekure, arareka kuyobora umurimo yahawe n'Imana? Byinshi bari kubyibaza, ariko namwe murumva igisubizo aho kiri kwerekeza. Nuko ibi ngibi byo kuyobora cyangwa se by'idini arasa n'ubikuyemo akarenge, cyane ko intego ye yayigezeho. Mu kuboze kandi 2014 yahakanye kandi kuba mu gatsiko kabe kibanga k'aba Freemason, ndetse ashinja abantu babimushinja kuba bamwifuriza imigambi mibi cyangwa se batamwifuriza ibyiza. Hakainde kandi Ikrema yavukiye mu karere ka Monze, yabonye kandi buruse yo kujya kwiga muri kaminuza ya Zambia mu mwaka w'1986, aho kandi yahakuye impamyabumenyi y'icyiciro cya kabiri mu bijyanye n'ubukungu kandi no kuyobora business. Yakomeje kandi icyiciro cya gatatu mu bijyanye kandi n'imari ndetse n'ubucuruzi muri kaminuza mu Bwongereza. Yakoreye kandi ibigo bigiye bitandukanye byo muri Zambia. Hakainde se muri politiki yageze mate, cyane ko benshi batumvuga ko ari umwe mu bajya muri politiki. Uyu kandi ubarizwa mu ishyaka yitwa United Party for National Development, ritavuga rumwe n'ubutegetsi. Kandi nyuma kandi y'urupfu rwa Anderson Mazoka mu mwaka w'2006, ni nawe kandi watoreye kuba perezida mushya kandi w'ishyaka, ndetse aba na perezida kandi w'ihuriro ryitwa United Democratic Alliance, ryari rihuriyemo kandi amashyaka agira kuri atatu atavuga rumwe n'ubutegetsi, kuko ngo ubishyaka rye ryafashe ubutegetsi. Mu matora kandi 2006 bihika Hakainde kandi Ikrema ntago yabashije gutsinda aya matora, ngo kuko byinshi byavugwaga muri ano matora bitatumye kandi yitabira ngo cyangwa se abashe kuba yatsinda aya matora, cyane ko yatsinzwe ku majwi 25 gusa. Ikrema kandi yongeye kwiyamamariza umukandida w'igihugu w'ishyaka rye muri rusange mu matora mu mwaka 2008. Yabaye kandi kubera urupfu rutunguranye rwa perezida witwa Mwanawasa. Icyo gihe kandi ntabwo byagenze neza cyane, ngo kuko yatsindiye ku majwi 19.7% muri Kamena kandi 2009. Ishyaka rye ya Ikrema kandi ryagiranye igihango gikomeye cyane n'uyu witwa Michel Sata, ngo kandi azaryamamarize hamwe mu matora kandi mu 2011, ndetse baza no kunenirwa gufata umwanzuro w'uwagombaga kuba yaba umukandida kugira ngo bamamaze umukandida wamaze abe perezida wo muri iki gihugu, cyane cyane babe umwe, maze banirwa kumvikana, kuko harimo ibyatumye kandi batabasha kumvikana, harimo ndetse no kuba batarumvaga ubwoko kimwe, bize no gusenyuka. Maze berirwe bihurirwe 2021, Hakainde kandi yongeye kandi kugaragara
mu bakandida bahatanira kandi umwanya mukuru w'igihugu mu matora kandi muri Mutarama 2015 nanone kandi aratsindwa ariko none biza no kuba bibi cyane kuko yagize ijwi rimwe n'ibice 66% atsinzwe kandi n'uwitwa Rungu Ikirema kandi yamaganye kandi byavuye muri ayo matora ariko kandi asaba abamushigikiye ndetse kudatuza ndetse ko bakongera guhura bakangira bakiyamamaza akongera guhura n'uyu president Rungu mu matora kandi yo muri Kamena 2016 nanone kandi arongera aratsindwa 2017 kandi mata yatawe muri yombi kandi ashinjwa kandi ubugambanyi ndetse no kugerageza guhirika guverinoma yarifu yaririho ndetse ihagarariwe n'uyu president wari wamaze gutorwa ndetse bimuviramo no gufungwa hari mu ijuka ryo ku itariki ya 11 mata 2017 nibwo kandi igipolisi cya Zambia kinjiraga mu rugo kandi rwa Hakainde rugiye kandi kumuta muri yombi ku mabwirizi kandi ya guverinoma ya president Rungu kandi yashinjwe kandi ubugambanyi nyuma kandi yo gushinjwa ubugambanyi ndetse no gushyira ubuzima bwa Perezida Rungu kandi mu kaga nyuma kandi yaho bivuzwe neza ko imodoka ze zanze kuvira mu nzira imodoka za Perezida Rungu bamwe kandi bafashe nk'ikosa rikomeye cyane bandi bati ni ikosa ryoroshye ryo mu muhanda kandi ridashobora kandi kwitiranwa n'ubugambanyi Ikirema kandi yakanye kandi iki cyaha ndetse cyashoboraga ndetse no kumuhesha igihano cy'urupfu rwa burundu imyitwarire kandi idakwiriye mwitabwa muri yombi rya Ikirema icyo gihe kandi atabwa muri yombi polisi yavuzweho kandi gukoresha imbaraga z'umurengera ku buryo kandi inzu ye yangirijwe cyane bikomeye cyane abakozi be bagakubitwa ndetse akibwa amafaranga imikufi inkweto indangururamajwi amapeti ndetse n'ibindi byinshi bya bitandukanye binavugwaho kandi ko bitumye mu buriri bagiye mu buriri bwe maze baramusaka nkuko Wikipedia idukesha inkuru bitubwira ivuga neza ko icyo gihe bateye imyuka iryana mu maso umugore we maze orusanzwe urwara asima n'abana be maze bagenda bitura hasi byatonana tukubera guhumeka gazi icyo gihe kandi ifatwa rya Ikirema kandi ryaramaganwe cyane cyane na leta z'umwe za Amerika bw'Uburayi byamaganye kandi bashingiye kubo kubera ko uyu mugabo ngo yafashwe nabi ndetse n'imiryango ye ikaba yahoterwa mu buryo bwumvikana cyane bugaragara mu kiganiro kandi yatanze Ikirema kandi yavuze neza ko ubwo yarafungiye ahantu hatabona ndetse kurya atabashaga kurya cyangwa se ngabo nibyo ku ibi byatumye kandi yumvwa n'abantu benshi bagiye batandukanye anavuga neza ko yahohote mu buryo bugaragara ni kenshi cyane umukandi umugore we yagiye asubizwa inyuma ubwo yagendaga ajya kumusura agasubizwa inyuma n'abapolisi ubwo yabaganda mushira ibyo kurya ndetse n'ibyo kunywa cyane ngo ngo yaramaze iminsi atarya ndetse atanywa iyi nkuru kandi yanditswe n'ikinyamakuru Al Jazeera yagiye hagaragara kandi ku itariki ya 30 Gicurasi 2017 yahawe umutwe ugira uti demokrasi ya Zambia iri mu kaga gakomeye cyane ohoze kandi ari perezida wa Zambia yakwigendera kandi witwa Kenneth nawe ngo yaramusuye afunze ariko kandi bamusubiza inyuma so gusa ngo hani n'abandi bayobozi bagiye batandukanye benshi bagiye basura uyu mugabo bagasubizwa inyuma uyu kandi wabashije kuba yashora amafaranga menshi akomeye cyane mu kwiga cyangwa se mu gushaka kuyobora iki gihugu ariko kandi ntibimukundire harimo kandi n'umuyobozi wa Afurika y'Epfo nawe wabashije kuba yafungwa ndetse akukanya ambasaderi wa Zambia Emmanuel Mwamba kandi ngo ahita hamagarwa atange ngo ibisobanuro ku myitwarire y'ubutegetsi bw'igihugu cya Zambia ibi kandi byahuze ari bimwe mu byatumye uyu mugabo nawe ahabwa inkuru ndende yandikwa aravugo cyane muri Zambia ibi byatumye kandi amahanga yose ahaguruka ku bw'uyu mugabo benshi bavuga ko igihugu cya Zambia cyaba kiri gukora ibidahwitse cyangwa se cyaba kiri gukora ibitari byo nibyo byinshi byaranze uyu mugabo muri politike ndetse no mu buzima bwe muri rusange aho yafunzwe bijye bitandukanye byinshi byangitse ku bw'uyu mugabo ubwo yagerezaga kwiyamamariza kubera igihugu cya Zambia uyu munsi none akaba yatsinze aya matora ndabasuje mbe hayikaze mu biganiro byacu byo gutaha nyamara benshi bari kuvuga ko uyu mugabo ibyo yabarakoze cyane cyane nk'umuyobozi w'itorero ry'abadivantisti muri kino gihugu atage kuri kuba yabikora abandi ati ibyo yakoze nibyo ngo ayikaze mu biganiro byacu by'ubutaha Imana ibahire.